tubashimiye kuba muri kumva la magiane. Uyu munsi tugiye kuganira hamwe uburwayi bw'impyiko. Impyiko ni inyama zo mu nda zikora akazi gakomeye mu mubiri w'umuntu, zikaba zigize urwungano rushinzwe gusohora imyanda mu mubiri. Izi ziyungurura amaraso, imyanda iri mu maraso igasohokera mu nkari. Nk'uko bisanzwe kimwe n'ibindi bice by'umubiri, impyiko nazo zishobora gufatwa n'uburwayi butandukanye. Ese waba uzi ibimenyetso by'impyiko zaba zidakora neza? Ibi rero nibyo tugiye kurebera hamwe. Nkuko tubikesha urubuga rwandika ku buzima rwitwa Life Options, mu nkuru yarwo rwahaye umutwe ugira uti les symptômes de rein. Bimwe muri ibyo bimenyetso ni ibi bikurikira. Ni ibimenyetso akenshi abantu batitaho, gusa bishobora kugushyira mu byago igihe kimwe cyangwa ikindi. Ikimenyetso cya mbere ni uguhorana umunaniro ukabije. Impyiko nzima mu busanzwe zikora umusemburo bita erythropoietin cyangwa se EPO. Uyu ni wo ubwira umubiri gukora uturemangingo dutwara umwuka mwiza mu mubiri, hemoglobin. Iyo rero impyiko zigize ikibazo, uyu musemburo uba muke, bigatuma na twa turemangingo tuba duke mu mubiri, imikaya n'ubwonko bigahita binanirwa vuba. Hari kandi kugira ubukonje bwinshi mu mubiri. Ushobora gukonja cyane mu gihe hashushye, igihe abandi ubona bishwe n'izuba n'ubushyuhe, wowe ukaba ukonje. Iyo impyiko zidakora neza, amaraso nayo aba make, bimwe bita anemi, kuko twa turemangingo dutwara umwuka mwiza tuba twagabanutse. Ibi rero bigatera umubiri gukonja. Iyo impyiko zidakora neza kandi, ushobora kugira ingorane mu guhumeka. Ibi bigaterwa n'uko amazi yibika mu mubiri cyane, ibi bikaba byatuma yibika no mu bihaha, bityo bigatera ikibazo cy'ubuhumekero. Ikindi kandi, iyo twa turemangingo dutwara umwuka mwiza wa oxygene twagabanutse, bishobora gutera ingorane mu guhumeka. Hari kandi guhorana isereri idashira ndetse no kuzungera. Kugabanuka kw'amaraso biba byatewe no kudakora neza kw'impyiko. Bituma ubwonko butabona umwuka mwiza uhagije, bityo bigatera isereri ndetse no kuzungera. Hari kandi kugira ibinya byinshi mu mubiri. Iyo impyiko zifite ikibazo, imyunyungugu ya calcium ndetse na phosphore iragabanyuka. Ibi rero bigatera kumva ibinya mu mubiri wose. Gusa kugira ibinya ntibivuze ko igihe cyose impyiko ziba zidakora neza cyangwa se ko ari uburwayi bw'impyiko. Hari kandi kubabara mu gice cy'umugongo wo hasi. Ububabare bw'umugongo wo hasi siko buri gihe busobanuye uburwayi bw'impyiko. Gusa ariko kandi iyo impyiko ziri kwangirika, umuntu ashobora kubabara umugongo wo hasi. Iki nacyo cyaba ikimenyetso ugomba kwitondera. Ikimenyetso cya karindwi, hari kugira imihindagurikire mu kunyara cyangwa se kwihagarika. Kubera ko impyiko ziba zidakora neza, habaho impinduka mu kunyara. Hagati ushobora gushaka kunyara cyane cyangwa se nijoro, ndetse ugasanga n'inkari zahinduye ibara. Iki ni ikimenyetso cyerekana ko impyiko zawe ziri kwangirika. Hari kandi kugira umwuka mubi mu kanwa. Kubera ko imyanda iba yabaye myinshi mu mubiri, utangira gusohora umwuka utari mwiza. Hari gutakaza ibiro ndetse no kubura apeti. Ikimenyetso cya cumi, hari ukubyimba amaguru, ibirenge ndetse n'ibiganza. Gusa ibimenyetso byakwereka ko impyiko zawe zidakora neza. Hari n'izindi ndwara zibitera. Ni byiza rero ko iyo ubonye ibimenyetso wihutira kujya kwa muganga kugira ngo barebe niba koko ari impyiko cyangwa ari ubundi burwayi bubitera. Ngibyo ibimenyetso bishobora kukwereka ko impyiko zawe ziri kwangirika. Kubera akazi gakomeye impyiko zikora mu mubiri, ni ngombwa ko uzisigasira zigakora neza. Igihe waba ufite bimwe muri ibimenyetso, ni byiza ko wakwihutira kwa muganga kugira ngo bagusuzume barebe neza kuko niba ari impyiko zidakora neza, kuko kwirinda biruta kwifuza. Mwakoze kubana na La Magiane.